iyi champion umwe mu bakinyi bayikinye igihe kirekire ni iki kintu kitagenze neza cyatumye muva mu mirongo yanyu mukisanga muri ku mwanya wa karindwi durango ke wenda byinshi sinabyinjiramo ahanini iyo mu rugo mufite ikibazo ntago byose bishyira hanze ariko hari ibibazo byinshi byagiye babaho muri ekipe hagati yacu tukubitiraho wenda umutoza yari mwiza koko ariko yaje ngira ngo byamutwaye igihe kinini kugira amenye no championat noneho nabo yarahasanze bamurusha ino championat ntago babashije kwicara ngo bumvikane ngira ngo niko navuga ngira ngo hari we yashaka kubanza niba akore nka filosofi wenda yakoreshaga mu bindi bihugu aho yatoje ariko asanga siyo si wenda siko bimeze ngira ngo cya mbere icyo niba twemeranye ko kuva champion ngira ngo namaze gukina champion nyinshi zo mu Rwanda ariko iyi champion iri muri champion zari zigoye cyane iyi champion rero twatangiye mu mikino ya mbere dusa nkaho tutumvikana cyane cyane nk'umutoza ugasanga uyu munsi ngira ngo nitwe ekipe twageze kuri journée hafi ya 10 ya 11 gutyo nta ekipe ibanzamo dufite ugasanga ku uyu munsi yarashyira mu yunguyu wenda bitewe nuko yamwiretse mu myitozo ejo yaza akabona muri match nta fittingamo ejo agahindura ngira ngo ibyo byose biri mu bintu bigenda bituma ari uko ugenda uhindura usanga uyu munota yatakaje usanga izindi ekipe ziri kubona uyu munota zigucaho nibwo twaje kwicara hamwe nyuma turicara ngo ni inama yabaye hagati y'ubuyobozi n'abatoza n'abakinnyi turaganira tubabwira yuko tubabwira ibibazo buri wese baravuga turi mu rugo tubwirana ibibazo uko bimeze turaganira hagati yacu nshimira n'ubuyobozi bwa polisi bwose bwabashije kubatubaye hafi hari n'umutantine ni umuyobozi mukuru wa polisi nawe azi umupira cyane araza aricara turaganira tumubwira buri kibazo gihari n'umutoza nawe ngira ngo sinzi imace twe tumaze gutakaza hafi nka match nk'ebyiri cyangwa eshatu tutabona amanota arege aratwegera tubaza ikibazo ni ikihe njye ndi mu bantu bavuganye nawe yanyandikiye message arambwiye kuko hari muri fazari irangiye ngira ngo abakinnyi dukina nawe wenda barabyibuka naje muri vestiaire njye ndababwira mbere yuko dutaha ndashaka gusaba ijambo ndababwira nibyo koko polisi iduha buri kintu cyose dukeneye polisi ngira ngo nta mushahara amaprime iki nta kibazo twa dufitemo nta kibazo na kimwe twa dufite ndabwira ariko buri wese batwite abakinnyi bakuru ariko abakinnyi bakuru nuko tugomba gutsinda nuko tugomba kubyerekana mu kibuga buri wese atahe ni devoire twihe devoire buri wese yirebeho mbere yuko tureba ngo hapfuye iki ubanze wirebeho uvuga ati ibyo ngomba guha ekipe ndayibiha koko noneho tuzongere guhura twese dufite hari ikintu tumaze kugeraho ndababwira kwanza n'abatoza ndababwira ngiye ndikumva nyine ntabwo icyo gihe wenda koca ale ni umutoza ukomeye cyane wenda ashobora kuba nta muntu urabivugaho cyangwa aratoza ariko ngiye yarantuwe igihe tumaze dukorana ale kirasa ni umutoza ukomeye cyane kabisa ndamubwira koca ndamubwira ati igihe hataracye mutarumvikana hagati yanyu utamubwira ngo simbuza kanaka ngo akumve cyangwa utamubwira ngo dukore iki akumve twebwe turi hasi ntacyo ngira ngo tuzabaha nta musa ku hejuru niba nta musaruro mwiza uri kuvayo abo hasi twebwe muyoboye natwe bizapfa usanga aribwo abakinnyi turi gushwana uzasanga aribwo bitari kugenda neza twaragiye kuko tujya mu kiruhuko baduhaye cy'iminsi ngira ngo niba ari icyumweru turagaruka dutangira imyitozo koca natali yaranyandikiye ni ubwa mbere mvuganye nawe kuri telefone arambaza ni iki kintu mbwira icyo ushaka kumbwira nta kibazo kibona cyakosoka cyangwa ya arambwira mubere open ntabwo nigeze mucira ku ruhande ngira ngo namwandikiye mesaje ndamubwira ikintu cya mbere ugomba kuba ndagushima ko umpaye wenda ubwo burenganzira cyangwa ngira icyo cyizere ndamubwira ikintu cya mbere ni uko koca ale ndanda koca corneille bakurusha shampiyona yo mu Rwanda
icara wumvikane nabo nibwo hasi natwe tuzagira icyo mutugezaho kuko ntago tuzabona mutari kumvikana natwe ubwacu bakinyi hari giye tuvu bita bituma tutumvikana ndamubwira ikindi cyakabiri cyo giye yarafitanye ikibazo na Marite Fabrice yarinjiraga ugasanga nyina asa nk'umukankami ndamubwira ikindi cyakabiri Marite uramuruta uri umubyeyi wiwe imyaka umurusha turetse gukuraho ko uri coach wacu uri boss wacu uri nk'umubyeyi wiwe umwana yakosheje ntago umubyeyi akomeza mushyira ku ruhande Marite ni umukinnyi twemeranya yuko hari ikintu yadufasha muri equipe ndamubwira icara na Marite umugira inama umubwira ati Marite wakora iki ejo nejo ubundi nawe byagufasha mu buzima bwawe nibyo koko ibyo byose kuca nge yarabyumvisha ba na Marite urabona muri faza ni Marite yatangiye gukina nyine ntago bongeye gusa nkaho habaho ibyo bibazo byo gukururana cyane tugenda dusa nk'abakosora ngira ngo nibwo twagiye tubona ndima amanota biraza bitandukanye no muri faze ari uko byo byanyenze sarwo no kubanga ikibazo cyari cyabayeho ni ukutumvikana muri staff technique bigahita biba affecta mwebwe nk'abakinnyi automatikoma bigahita binafecta resulta kiri mu bibazo bikomeye cyane mwahuye nabyo yeah.